Naba nanutse nawe ukananuka, ubwo urumva mu buriri byaba bimeze bite? Ariko nawe Ariko iyo ndi mu buriri meze nk'akana kawe, aba ari sawa. Oya, nawe urakora. Ku buryo n'umuntu ashobora kunshaka mu buriri akambura. Gutya nkagira ngo ni sikorete nkozeho. Uzagerageze wongere. Ariko akazi ndagatunganya. Nyine uragatunganya, ariko nyine akabyibuho wongereho gake. Shira, Birabaye be, birabaye rwose, urabizi, ndakwemera. Chérie, ndagukunda rwose. Buriya iyo ndi mu iki gituza cyawe Oya, nanone rwose uri gukubagana kandi kimeze turi ku muhanda. Eh, ku muhanda se hari ikibazo? Hari ubwo turi munsi, hari ubwo turi under 18 se? Dufite uburenganzira. Urabizi ko ndi umwana, chérie, nawe ntabwo tuzi. Chérie, umwana koko? Umwana. Chérie, mbabarira. Ariko chérie, nkubaza akabazo. Kigufuri uramuzi? Inde ngo? Kigufuri uretse ko wikanze. Kigufuri? Kigufuri uramuzi? Chérie, Kigufuri wowe wamubwiye ni Kigufuri, ndamuzi rwose. Chérie, mbwiza ukuri, Kigufuri ntabwo ari wamufungishije umurira amafaranga? Urabona rwose chérie, ibyo bintu koko buri uba warabi Urabizi nta kibi nakwifuriza. Oya, Mbwiza ukuri, chérie, nzabigira n'ibanga. Oya. Kigufuri ntabwo wamurira amafaranga? Iki Kigufuri rwose, njya amafaranga narayamuriye rwose. Urabona abantu b'abarezi nka barangiye kumurya amafaranga rwose, urumva njye. Kariya gatipe karagukunda, bikaba ari nabyo mu mpamvu yatumye nkuzana hano. Mwese bagira ngo ngufashe ikimera. Ndashaka kugira ngo ukanteretere ewana ukemeze kabisa. Ndabizi nako ku bakobwa kararoza. Umva, icyo Urumva? ndagishoboye, si ubizi? Unyizera si? Ewa, Ubizi? ndakwizera Si bya nyabyo, ubizi? Jackie. Icyo cyo ndakigukoreye. Noneho rero hano n'ubundi aba ariho uzakazana. Nkaryoshya ryoshye. Karyoshya ryoshye, mwana, reka buriya karambaho. Chérie, naho ubundi njyewe buriya ndagukunda bikwiye. Babe, nanjye ngukunda kubi, si ubizi? Urukundo ngukunda rusumba urwo Yesu yakunze abakirisitu. Aho urakabije nawe. Urwo Yesu Kirisito yitangiye abantu. Yana igihe kinini kabisa, ntabwo byari byoroshye. Ka kazingo kari kagukozeho. Bariya bakubitwa n'inkuba n'akagore ke byari binkozeho sha. Ubonye Ni kakavuna nako si akagore ke, ni kishywa ke. Ngo nta sheni idacika mwa, nawe urayicika. Mwana, usiko byambayeho mu bintu by'imikino ngashiduka ndishene. Cyane byiza ubwo uvuyemo nese ubu urateganya iki nyuma yo kuva hariya hantu? Sha Washyizwemo ku manzaganya. Sindafata umurongo neza, ariko uko byagenda kose ndumva ndi guteganya kwihimura kuri kariya kantu. Reka se, ese nk'umushuti wanjye nagufasha ikimeza? Mwana, ikibazo iyo duhuye, nimba kari kuri uriya musozi gahita kazenguruka kagaca iryiriye, twahurira mu kabari kagaca mu gikari kagahinguka. Ntabwo nzi ukuntu nagafata. Ikintu nagufasha koko kugira ngo tugafatishe maze ukihimura. Ubundi urabona abantu nka bariya b'abaturage, umuntu nkuriye w'umuhinzi nanjye w'umutawunere, amafaranga narayamuriye rwose. Ese chérie, Ikigufuri se yari inshuti yawe koko? Kuki wamuhemukiye? Chérie, buriya ni uguhemuka kuko amafaranga ibihumbi binga kuko twanayasangiye, byarangiza akanagerekaho no kunsuzugura, ahubwo ni nk'aho ari we wayariye, kuko inzoga naguze uzi ko gutomera nk'imodoka ishaje. Kada. Arangije agerekaho no kunterura, kunyikorera nk'igitoki bajyanye ku isoko. Ariko nawe waramuhemukiye. Nese ubu ntabwo uzi ko ari muri pirizo kubera wowe? Iyo wowe umufashe. Oya, njye ntabwo namwifuriza guheramo, azafungurwa, ariko nawe ajya ari ikintu by'ubwo buriya kugenda ndataha agatuza. Buriya si uri kureba chérie, buriya ngewe ukundeba gutya ndi umukarateka, mfite imikandara irenze n'iya Jet Li. Nakubise Jet Li mu Bwongereza, nkubita Bruce Lee, nkubita Bruce Lee. Abo bose. Buriya kuvuga ngo afite ngo agatuza, ngo afite ngo agatuza. Rahira kuri Buriya nakanyuzamo imigeri. Utakirukanka bigacika. Njyewe? Oya rwose, uri kunyemera. Ariko chérie, buriya nujya undeba gutya. Oya hoya, ndakuzi, ndakuzi. Chérie, nujya undeba gutya ngo ndi gato gato gutya, ngo ndananutse, buriya ngewe kuri kungufu Shotokan wa Doriya, kuri za mayigeri zanjye, buriya ndi urwembe, ndi mubi cyane. Aha, yewe si. Buriya ntanamumena buriya ngewe. Fasha uri ukuntu wakanzanira hano kandi rwose ndabizi birashoboka. Umva. Njyewe diregite nzaba ndi hafi. Umva nkubwire, Kigufu, wivunika, icyo cyo ndagishoboye kandi ndakikwemereye. Ahubwo mbwira, uzakagenda ute? Mani. Ndumva nzabanza nkagasaka, nkabanza n'ubundi nkagakuramo ibyo kazaba gafite, ariko narangiza nkakagobora kabisa. Kariya kantu se shahu kaba gafite iki? Ni ubutabitabi gusa kagendana, uzakuramo iki se mu N'agakote mufuka? Kaba kambaye na bwa butelefone bwabo. Apu, bwa bundi buziritse amafimbo. Tuzajya kubunywera, amafimbo ntituzabura amacupa atatu atatu. Yewe, nta kibazo, icyo cyo ndakikwemereye. Umva, upfa kuza. Ntugire ikibazo. Nagukorera ubuntu muri iki gihe, urabona urabizi byarakomeye. Njye deal yanjye iba ari deal, mwana. Sawa, turi kumwe, ntari Deal kabisa. Ikibufunga, reka nkazane nka nyuma y'isaha, urumva, kuko dutinze umugambi wacu ushobora gupfa, ngo iyo bitinze birapfa, sibyo? Reka mbikore nka nyuma y'isaha, njye ndaguhamagara nkubwire ko tuba twahurira aha ngaha n'ubundi. Ako kantu. Sawa, ntariho. Kantu ni ukuvuga ngo noneho njye sinjye kure. Ntujye kure. Ugiye guhita ugahamagara. Ngiye kugahamagara, bizi kankunda kuba niyo yavuga ngo tse, yahita aza yirukanka. Mani, ngiye kugukubitira agasenzi. Umva, ndahari nanjye, ndaje mbigukorere. Narakijeje ko nzagaruka, none koko sinanatinzeyo. Ibyo ni ibyawe, ni uko Urumva? muri ibi bigenze ikizima nuko ngiye. Na cya cyishywa cye nacyo sha, hari igihe nacyo tuzahura. Sawa, nta bibazo. Eba mwana. Sawa. Urakoze kunkora umuti kabisa. Nabirenze. Reka Mwana. no kujya kure. Ubundi Sawa, chéri, ibya kigufure byihorere, ubundi twiganirire ibya love. Ariko chéri, ndagukunda. Urananutse, urananutse, nukora ugakabya, wagiye urya ukabyibuha. Ariko chéri. Reba ukuntu ungana n'uko ungana, urabona bidakabije? Chéri, buriya Twagira ngo uri akana kanjye cyangwa agasaza kanjye kankurikira. Ariko chéri, buriya ngewe kubera ko mfite kano gataye, mba nshaka iyi size yawe nawe. Izi yanjye se nawe basi uzarya ubyibuha gato. None se ubu njyewe buriya njyewe yaranyikoreye, ndamwihanganira, anjyana mu buyobozi, ndamupo. Buriya njyewe iyo nshaka kumumena, njyewe mba naramumennye kariya gatuza agenda yareze muri kaburimbo. Njye buriya ndi mubi cyane, chouchou. Nyama zabona ari byenda banga akagabo gahimba kandi kataraza. Ariko aturutse nk'ariya chéri, na rwa rubuga rwiwe, nahita nkubura. Chéri, wanasiga. Ndi kumwe nawe, uzi ngo hari umuntu wakwiyogoza turi kumwe? Reka, reka be. Chéri, njyewe Mbyizere. Chéri, wagiye wizera Ubu kigufura turetse hariya ntabwo byacika. Ntabwo ujya ubona imigeri yanjye ku mbuga nkoranyambaga? Ntabyo nzi. So ndi mubi cyane, imigeri yanjye yo kuri YouTube. Niyo kuri YouTube nyine, ni imbere ya kamera buriya. Imbere ya kamera, iriya ni imigeri original, buri uko uyibona ku mbuga nkoranyambaga ni nako nyicanga iyo ndi muri komba. Be, ndagushemanga. Chéri, waraye, buriya ndi mubi cyane njye. Ntuzajya uba uri kumwe nanjye, ujye wiyizera, nta wapima no gukorosinga aho hantu ndi. Buriya ndarwana, ndi mubi cyane, haba no mu kabari. Mu kabari buriya iyo narakaye, kabari ndagahagarika bagafunga. Ndumva nta hantu nzongera kujya tutajyanye kugira ngo uzandwanirire. Buriya njye nakubera escort, ku buryo hagize n'uwinguza mu kabari abandi ngo baterane amavide, ndabayora amajido mu minota 0, bose ukababona hasi. Nzaba ndeba. Yewe. Nzaba ndeba amaherezo yawe na kigufuri. Chéri, ndagukunda kandi nzaguhoza ku mutima, nzaguhoza ku mutima, ngukunda, nzagukunda kugeza igihe nzapfa. Kigufura ageze hano gute? Wari uzi ko Chéri. nzagwayo ku manina? Chéri. Wari uzi ko nzagwayo? Chéri. Ku manina. Kigufura, wambabariye chéri, uri kureba ibintu nkoreye koko, ungambanire chéri, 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 ungambanire. Kigufura, wambabariye koko, kigufura, wambabariye. Yo chéri, mukubite bambe, mukubite. Chéri, unyikike koko. Chéri. Chéri, mukubite se biraguze ikarate, mukubite. Chéri, wamunyiza koko, chéri, wamunyiza. Chéri, mukubite nese, kubise kureba, nta kintu nagufasha. Chéri, waguruka. Wari uzi ko nzagwayo? Wambabariye koko. Wari uzi ko nzagwayo ku manina? Koko, reka Wari uzi ko reka nzagwayo? nzagusubiza amafaranga, reka nzakube gatatu, ariko ntunyite. Soye yewe. Wari uzi ko Chéri, nzagwayo? uranyikishije Oya. koko. Rwose chéri, wahagurutse ukamukubita, ubundi wahagurutse ukamukubita, ntabwo wambwira ngo wamukubita ngo Wari uzi ko namugaruka. nzagwayo? Telefone. Chéri, haguruka umukubite, ariko umukubite. Umva, kigufuri, wambabariye koko. Mukubite, mukahaguruka. Ariko se ubundi ufunguye Kigufu wamubabariye. gute ko? Kigufu wamubabariye. Ko nari nzi ko bagukatiye Umubwire koko, bakurekuye gute ko? Chéri, wahagurutse ubundi wowe ukamukubita. Chéri, wambabariye koko. Ntajya bahemukira abantu, wari uzi ko atazagaruka se? 3000 muri telefone, kandi nabwo ndasiga nkwishoka ugahambira ukabona. Mbabarira, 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 ukagira Imana, mbabarira kigufuri, ntunyice ukabyara. Ngiye gukora bya bintu. Wambanire koko. Uretse Chéri. kumena isura. Chouchou, Utazongera no kugira inda. Umbwire ngo uri chouchou pe nawe.